Uyu mwumva uvuga inkuru ni dusabe Damien. Akaba ari inkuru nabwiwe n'umusore utarifuje ko twavuga amazina yiwe. Uyu musore aragira ati twabayeho mu buzima butoroshye navuga ko butari bwiza namba. Ubuzima bwacu bwahuye n'amagorane menshi gusa ndagerageza kubakira muri makeye. Mu myaka yashize twaje guhunga tuva Kongo nge n'umuryango wanjye. Nuko maze nyuma yo guhunga turuhukira mu nkambi y'ibyumba izwi nk'inkambi ya Gihembe. Munyemerere rero inkuru yanjye tuyihere mu nkambi ya Gihembe. Njye n'umuryango wanjye mu byukuri twari umuryango ubana neza mu buzima twarimo mbese muri make dusangira kabisi na gahiye. Njye rero kubera Imana nari umunyeshuri naragize amahirwe yo kwiga. Gusa nubwo twabaga mu nkambi ya Gihembe nge n'ababyeyi banjye hari undi muryango wacu wabaga igisenyi. Gusa nanjye kubera Imana nsenga inyikundira naje kugira amahirwe yo kurangiza secondaire. Nyuma yo kurangiza secondaire naje kubona bourse ya leta. Byari ibyishimo kuri njye, inshuti zanjye ndetse n'umuryango. Mbese ijoro ryose sinaryamye kubera ibyishimo. Mbega kujya kure mu bitekerezo. Nararaga ntekereza ubuzima bwo muri kaminuza, natekereza ukuntu nzaba mbayeho, natekereza ubuzima naciyemo bukomeye nkashima Imana ngira nti urabikoze Mana yanjye. Cyane ko ibi byose nubwo byabaga numvaga ko kwiga kaminuza k'umuntu nkanjye ari inzozi. Aha, ese basi izo nzozi uribaza ko zaje kubimamo? Ushobora kumva ibyishimo byose nagize mu kanya gatoya, gusa ariko buretse kwishimana nanjye kuko utarumva neza impamvu yatumaga nishima kurushaho. Nayindi mpamvu rero yatumaga nishima kurushaho, iyo mpamvu nuko iyo buruse ya leta nayo nabonye yari buruse yo kujya kwiga igisenyi. Mbibutsa ko kandi nigeze kubabwira ko nari mfite umuryango igisenyi. Nshuti zanjye mureke dukomeze tube hamwe mbaganire inkuru y'ukuntu naje kubura amahirwe ndetse mwiyumvire n'agahinda nagize nkaburiye buruse kubera umuryango wanjye. Nyuma y'ibyo byose mu rugo barishimye cyane bati ni byiza ko ubonye buruse yo kwiga igisenyi. Urabizi neza mwana wacu tuhafite umuryango. Urumva ni byiza bizakorohereza ubuzima mwana wacu kandi ujye ukomeza utsinde. Tukiraha kandi mwibuke neza ko kugira ngo umuntu yige muri kaminuza agomba kuba afite ubushobozi bwo kuba kwikodeshereza inzu yo kubamo ndetse afite n'ubushobozi bwo kwitunga mu buryo bw'imibereho ya buri munsi kandi ari njye ndetse n'ababyeyi banjye nako twari tumeze cyane ko twese twabaga mu nkambi. Nuko rero nibwo twaje kwigira inama dufata telefone ngo tumenyeshe abo umuryango wacu bari batuye igisenyi iby'iyo nkuru nziza. Nuko njya kugura amayinite dushyiramo ngo tubahamagare ariko telefone ibanza kwanga gucamo. Nuko dukomeza kugerageza guhamagara maze kubwa amahirwe telefone iza gucamo, nuko twahamagaraga aritaba nanjye ni alo. Nawe ati alo, amakuru yanyu ayaki na igisenyi turaho nta kibazo tumeze neza cyane ahubwo se mwebwiye umwambi ni amahoro. Nanjye ni yewe inaha turaho bya gihunzi nawe inkambi n'uyiyobewe. Nuko nawe ati ndabyumva ni ikibazo koko ariko n'ukwihangana. Nanjye namusubiza ni nakundi niko biba bimeze kandi tuba tugomba kubyakira. Nuko mpita mboneraho ndavuga ni ariko muryango wanjye nkunda cyane bafite inkuru nziza. Nawe ati yese kandi umuhungu wanjye kagira inkuru rero. Nanjye nireka nguhe mama ikumbwirire. Nawe ati mpume nta kibazo. Mama wanjye nawe nuko abafashe telefone arangije arabasuhuza. Nuko nyuma yo kubasuhuza agira ati yewe ibyishimo byamurenze ubanza ari kubivuga binamunaniye reka mbikwibwirire. Undi nawe ati nyabuneka mwe kunyicisha amatsiko. Umuhungu wacu se yabagiye kurongora mukamugiye kudutumira. Mama nawe ati ashwida umuhungu wacu yatsinze yatsindiye buruse yo kwiga kaminuza. Undi ati wow mbega byiza we felicitation pe ndumva yabaye umuntu w'umugabo. Nuko mama nawe ati reka nkubwire rero icyanshimishije kurushaho. Nawe ati mbwira nyabusa ikomeza kunyikisha amatsiko. Mama nawe n'ibyishimo byinshi ati icyanshimishije nuko bamuhaye buruse yo kuza kwigiraho igisenyi. Urumva n'ibyishimo byinshi ku muhungu wacu w'umunyamahirwe. Undi nawe ati wow ni byiza cyane rwose. Nuko mama arakomeza ati none rero muvandimwe ikigo umuhungu wanjye bamuhaye kiri hafi yahi wanyu.
ahubwo nagiraga ngo mbonereho na nagusabe nk'umuryango wanjye ko yazigataha iwawe mu rugo, kuko twe nago twabona ubushobozi bwo kumwishyuraho kuba dore ko no kumugura ibikoresho akeneye biri kutugura. Nuko naye nagutinda yaje gusubiza ijambo mama ryambabaje rikankora ku mutima, ku buryo na n'ubu ngubu narabasha kubyakira ndetse no kubyibagirwa. Yamusubije mu ijambo rigira riti, nimushaka handi kuko iwanjye niyahaba rwose. Mama se, ibyo nago bigoye cyane kubyumva, kuko afite uburenganzira nko kutatwemerera kuba twabiwe. Gusa icyambabaje kurusha ibindi ahubwo ni amagambo aje kuyarenzaho. Yaragize ati, iwanjye niyahaba kuko nago mfite ibyo kurya byahaze inzara y'impunzi. Mu by'ukuri iryo jambo ryarambabaje kubera n'ubuzima twarimo, nuko biza gutuma iby'ishuri mbivuyemo ndabyibagirwa, nigira kwikorera ibiraka, mbese niberaho nk'umuntu utarigeze amenya iby'iyo buruse kubera ubuzima bubi no kugira umuryango mubi wikunda. Gusa ariko ntibyaje gutinda, maze dukorerwa nk'abandi bose batoranyijwe kujya mu bihugu byo hanze. Ibyo byarihuse cyane, nuko dusoza amahugurwa yo kugenda byaje gucamo ubundi kwibera muri Amerika. Gusa ariko na n'ubu mfite ikibazo kiri ku ngonga. Icyo kibazo nta kindi nuko wa muryango wacu w'igisenyi bahora bamamagara kubera umujinya n'uburakari nabuze icyo nakora. Gusa bamagara abansaba imbabazi, ariko kubera ibikomere byo kuba impunzi n'ubuzima bubi n'umuryango mubi wanereranye, ariko bakaba banyeneye ndetse bakaba badasiba kunsaba imbabazi, nanjye nabuze icyo nakora. Mu by'ukuri nshuti zanjye, ndabasaba ko mwangira inama. Nshuti bavandimwe, rero reka nsoze ngira ni, ubuzima ni gatebe gatoki, ubuzima burahinduka, uyu munsi ndiho nabi ariko jo ni heza. Bityo rero twizere Imana, dusenge cyane kandi tuyisaba ububasha bwo kudacumuzwa n'ibyiza. Iyi nkuru nabagezagaho ni inkuru yanditswe na Dusabe Damien. Kora subscribe ku Mubwiriza Online TV, tuzajya tubagezaho izindi nkuru zigiye zitandukanye ndetse n'ubuhamya bugiye butandukanye.